Hello guys, nizere ko mumeze neza. Ni Obaridi Official nk'ibisanzwe. Uyu munsi noneho naje nje. Hari umuntu wambajije ikibazo ngo ni gute nshobora gufata nka nimero nk'eshanu nkazihuriza kuri telefoni imwe cyangwa kuri simukadi imwe. Ubu buryo abantu benshi bashobora kuba bari basanzwe babuzi, ariko ngiye kubukwereka ukuntu bikorwa. Mbere na mbere, ubaye warakoze kuri aka kantu uri kubona kano gatembera, subscribe warayikoze, ugakora no kwinzogera, bigufasha kuba ubona videwo z'ubutaha tugenda dushyiraho. Kandi iyi videwo nuza kubona igufashije, uze gukora like, ntugende utanavuze muri comment, ube umwana warezwe. Fungura application nk'umuntu guhamagara. Rero nkwereke, ngiye kukwereka ukuntu ubigenza. Ukanda akanyenyeri, noneho ugashyiraho kode ngiye kukwereka, ugashyiramo na nimero ya telefoni, urwego, ukemeza. Biba bivuze ngo iyo nimero ya telefoni ushyizemo niyo ugiye kugira manager, abantu bose bazajya baguhamagara iyo nimero yitabe. Noneho ibyo nkoreye ku simukadi ya mbere ndanabikorera no ku ya kabiri, ku buryo no muri zindi telefoni nk'eshanu naho wagenda ukabikoreramo, noneho ya nimero ikajya yitaba ari imwe gusa. Kubikuramo bisaba n'ubundi ngo ujye muri buri telefoni naho ubikore, kuko wowe iyo wamaze kubikora, simukadi ushatse wanazikuramo ukazibika, bazajya baguhamagara ukitabira kuri nimero imwe. Fata telefone yawe tujyane, dukanda akanyenyeri wenda 07819, wenda 5504045. Iyi ngiyi wenda niyo nimero tugiye kuvuga ngo niyo manager. Izi kode ukunyanditse, ninyikanda mu masimukadi 10 ni urugero, izo simukadi zose bazajya bazihamagara, iyi nimero aba ariyo yitaba. So rero uwambajije nizere ko asubijwe. Gusa ngiye kwereka kode ibivanamo. Hari ugukanda kode y'urwego, 00 nako 21 urwego. Iyi kode iyo uyikanze ibikuramo pe, ariko hari telefoni itabikuramo. Niyo mpamvu ngiye kukwereka kode ya rurangiza. Iyo ngiyo rero, banza ujye muri setting uvuge ati ako gakode, nako muri comment ati ako gakode karakenewe, ubivuge neza, uvuge ati Obaridi we, ako gakode katubwire. Sibyo? Ntabwo ari agahato, ariko nubona nta kintu yagufashije wowe ntubikoreye iyi video. Noneho tugiye gukanda urwego 002 urwego. Iyi ni kode imwe ibikuramo byose burundu, cyangwa se dore n'indi kode ikuramo ibintu byose, urwego 004 urwego. Iyi nayo ni rurangiza, ibikuramo burundu. Noneho hari n'izindi kode nzagenda nkwereka z'uburyo wenda ushobora kuba ufite telefone ugakanda iyo kode, ku buryo niba ari nk'umuntu w'umwana uyifite, najya guhamagara biri bujye byanga, cyangwa se nawe ukaba byageze kubaho wahamagara ntibyemere, nabwo ndakwereka ukuntu wabikuramo. Niba wumva ubishaka, ubyandike muri comment. Ubutaha muri video itaha nzahita mbigukorera. Ukimara kubyandikamo direct, video ugomba guhita nyuma y'iminota nka 30 uyisanga kuri YouTube channel yamaze kugeraho. Ngewe ibyanjye mbikorera imbere vuba cyane rwose, nizere yuko ibintu ari original. Sasa rero iyi video niba yagufashije, usharinge inshuti zawe, ahasigaye ibindi ubutaha. Imana iguhe umugisha, ukomeze kugira umunsi mwiza.